Ndabashimiye cyane mwebwe muhisemo gukurikirana Inkomane TV. Muri kumwe n'umukunzi wanyu Kelly Rwamapera. Mu kiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku mugabo uzwi cyane mu mateka, mugabo w'ikirangirire mu nsanganyamatsiko yo gukunda u Rwanda ari we Semugaza. Ibyo tugiye kuvuga ni ibyabaye ahagana 1740 cyangwa na 50 Kongo. Kongoma y'umwami Yuhi Gahindiro. Hari ibintu byinshi twigira kuri Semugaza. Sindi ubirondora ariko ngiye kuvuga amateka ye, umuntu wese agende yirobanuriramo icyo amwigiraho. Na cyane cyane ndondora ikirari yanyuzemo kuva ari hano mu Rwanda n'ukuntu yahunze u Rwanda. Ngenda nerekana aho yagiye anyura nubwo uduce twinshi twagiye duhindura amazina, ariko nakoze ubushakashatsi bwimbitse ngenda menya aho hantu aho ariho neza aho yagiye anyura nibyo yahakoreye. Semugaza yari mwene Kigeli Ndabarasa, wari umwami w'u Rwanda. Yari afite abana rwose, abahungu n'abakobwa, harimo witwaga Mushikazi, harimo Ruyenzi, harimo Karema, harimo Ryanyundo n'abandi benshi. Mbonereho gusuhuza n'abantu bakomoka kuri Semugaza aribo bahebera, harimo abantu bakomoka ku muntu witwa Gervais Rutagarama. Yari atwaye ahantu mu Ndorwa iriya za Nyagatare Cyondo. Hari abantu benshi bamukomokaho bariho n'ubu. Abantu bakomoka kuri uwo mugabo nabahebera, babara igisekuru cyabo bakagera kuri uyu Semugaza. Nsuhuze n'abantu bakomoka kuri undi witwaga Budeyi Frodoire. We yatwaraga mu Buganza bwa Ruguru mu nce za Muhura. Nongeye nsuhuze abakomoka kuri Sendashonga Ildefonse, nawe yatwaraga mu Mutara ahitwa Karama. Iyo miryango iriho nubwo sindagira amahirwe yo guhura n'abahebera benshi, nuko bamwe babita abagaza ariko nzabisobanura mu bindi biganiro. Ubundi bitwa abahebera, ntabwo ari abagaza nubwo bakomoka kuri Semugaza. Basuhuze cyane rwose, kurambere wanyu ni umukurambere wacu, dufite byinshi tumwigiraho nk'abanyarwanda twese. Semugaza rero yari umwe mu bantu b'intwari ibwami ku ngoma yo Gahindiro. Yari nawe wari ufite ingabo zitwa Urukatsa, umutwe warwanye cyane kuri Gahindiro. Se wabo Gatarabuhura yashakaga kuba umwami w'u Rwanda. Gahindiro atsinze, Semugaza yakomeje kuba umutoni. Mwibuke ko Gahindiro yavukaga ku mubyeyi witwaga Nyiratunga, ariwe wari umugabekazi. Nyiratunga rero yari umugore wa Gihana, wa wundi witanzeho umutabazi w'umucengeri mu Burundi. Nabyo tuzabigarukaho. Gihana ariwe ukomokaho Munana ariwe ukomokaho Abanyiginya b'Abanana. Kuko Semugaza yari umuhungu wa Ndabarasa, ni ukuvuga ngo yari aringaniye na Mibambwe Sentabyo ari we se wa Gahindiro. Wumve ko Mibambwe Sentabyo nuvuga ngo yagiye ku mugore wa Gihana, kandi Gihana yari se wabo. Nuko byagenze, Semugaza aba umutoni bwami, ariko haza kuzamo ibibazo byinshi byo guteranya abantu. Na Semugaza arangwa, kubera ko yari umutoni arangwa, bamuteranya n'abantu b'ibwami, bamuteranya na n'umugabekazi ari nawe wayoboraga, kuko Yuhi Gahindiro yimye akiri umwana. Njyango afite amezi ane, ntibeshye, yimye akiri umwana. Ni ukuvuga ngo icyo gihe umugabekazi ni wowe uyoboye igihugu, ni wowe utegeka. Nyiratunga rero arategeka, kandi amateka avuga ko yari umuntu wagenderaga ku mabwire cyane. Yabaga afite amakenga menshi, akarenza akagera no ku amabwire. Ikintu cyose bamubwiye akagira ikibazo, ubundi akagira n'abatanga, kandi mu by'ukuri bazira ubusa. Semugaza rero wabonye ko amaze guteranywa hari ibwami batangiye kumwanga, yigira inama yo guhunga. Umuntu nk'uriya ntabwo apfa guhunga, kuko yari umuntu ukomeye, yari afite ingabo zikomeye zitwa Urukatsa. Mbonere no kubabwira ko kubereka ko mu Rwanda rwa kera umuntu yashoboraga kubaho afite ingabo kandi zimwumvira cyane, akaba ashobora guhitamo kugutiza amaboko umwami cyangwa ntayamutize bitewe n'uko ashatse. Kuko yabaga afite abagaragu, ingabo ze zimwumvira cyane. Semugaza rero nawe yari afite izi ngabo. Ajya ibwami rero ababwira ko ashaka kujya iwe Imamfu. Imamfu ubungubu ni mu karere ka Gatsibo.
hari na kagari kitwa Mamfu kari mu murenge wa Muhura ashaka abwira ati ndashaka kujya Mamfu guterekera umuzimu wa data ubwo ni ndabarasa baramwemerera baramukondira ariko bari bafite amakenga ko ashobora kuzaturuka iyo ngiye akabatera none icyo bakoze bamwaka umuhungu we Ruyenzi no muri babandi bane nababwiye bati mudusigireho ingwate kugira ngo nyina atazabatera akabagirira nayo kuko yari afite ingabo zifite imbaraga cyane Semugaza atangiye ubuhungiro mu gihugu cye nubwo byari bitewe nuko ari amabwire gusa arahunga ageze ku giti cy'inyoni aho bita ku bibuye rya Nyabarongo bahurira n'ingwe ingabo ze zirayica barakomeza bageze Kicukiro inka ye irabyara bahamara iminsi bayihemba yari itarakomera yurumvikana ko yahagurukanye n'inka ze n'ingabo ze n'abana be n'ubu ngubu aho hantu hari ahantu hitwa umudugudu w'urukatsa rukatsa rero ni hariya hubatse akarere ka Kicukiro aho karere kari muri uwo mudugudu wa rukatsa barakomeza bagera Imamfu rero ntabwo bahatinze yakomeje kuringaniza umugambi we wo guhunga ajya ahitwa Nyakayaga kugira ngo arebe aho azanyura yigendere aha rero niho hari amateka menshi ya Semugazi uyu nguyu Nyakayaga agezeyo n'ingabo ze yari afite urukatsa afite n'abashahuzi nuko ibwami bohereza ingabo zo kumutangira bari bamenye ko ashaka gucika i Rwanda bohereza ingabo zo kumutangira ziragenda ziramugota ariko hagataho baje kumwohereza umuntu witwa Rugira rwa Semakamba Busyete suhuza abantu cyane bakomoka kuri uyu Busyete benshi ndabaza ariko kubera ko batabishyize hanze ngo abantu bose babimenye ko bakomoka kuri Busyete ntabwo nza kubavuga ariko ndavugamo umuntu witwa Shimwa umukobwa yigeze guhatanira Nyampinga w'u Rwanda muri 2017 w'irubavu we yavuze ko akomoka kuri Busyete amateka tuzayagarukaho nuko byamugendekeye kugira ngo akomokeho n'aba bantu bitwa Basyete aba Basyete ndabashuhuje cyane Rugira rero rwa Semakamba ya Basyete yagenda ajya kugenzura ingabo asanga uko zihagaze aza kubimurikira ibwami arababwira ati tugira amahirwe ibyicika rya Semugaza biba ari ibihuha kuko nyine yabonye ko aba baje kumutangira batamushobora afite ingabo zikomeye zishoboye witwa rero Vuningoma aya mazimpaka yuhi mazimpaka niko kubabwira ati yacika te kandi abakotanyi bahari hari ingabo z'ubwami zari zikomeye cyane zitwaga abakotanyi undi nawe niko kumusubiza ati uwo Rugira aramusubiza ati ntacyo ati umuhungu wawe se Nyamugende niwe uyoboye abakotanyi amwereka koko Semugaza afite ingabo zikomeye nkuko nababwiye rero uyu Vuningoma se Nyamugende yari umuhungu wa Vuningoma yari umuhungu wa Yuhi Mazimpaka yavukaga kuri Yuhi Mazimpaka ni ukuvuga ngo Semugaza na n'uyu se Nyamugende bari bafitanye isano ya bugufi kuko bose bakomokaga ku muntu umwe bari abuzukuru bayuhi Mazimpaka se Nyamugende rero ajya kureba ingabo za Semugaza kubera ko yari n'umuvandimwe ntabwo ntacyo byamutwaye gerayo aramubaza ati se koko urashaka gucika kujya mu Ndorwa Semugaza aramuhakanira ati barakubeshya ariko umuhungu we Ruyenzi ntabwo nabasoba ntabwo nabibabwiye ariko Ruyenzi bari baramufashe bugwata sigaye ibwami ariko waje Semugaza ageze hakuno ya Nyabarongo avuye kuko ibwami bari irunda ageze hakuno yumva ko urugo rwe barutwitse yabohereza intumwa arabwiye ati munyohereze umuhungu wanjye vuba cyangwa nze mwiyendere aramumuha aramuzana ahangaha aho tugeze Ruyenzi yarahagurutse abwira uyu se Nyamugende ati rero ati data arakubeshya ati mu by'ukuri ngende umugabo sinjya mpishaye ibyo ntekereza ati tuba twanagiye ahubwo ariko hari barumuna banjye bagiye Rwagitima guhiga aho hano Rwagitima hariho muri Gatsibo n'ubundi baha bavugiraga hitwe Nyakayaga n'ubu hariho Nyakayaga irahari uretse ko uduce tugenda duhana imisozi ukabona izina rimwe ryarahindutse riri ku wundi musozi utari aho ryahoze ariko Rwagitima yo
kuko yavuze ati bagiye guhiga mu gishanga cya Rwagitima. Rwagitima irahari n'ubu. Nishime cyane abantu bahigira Rwagitima na n'ubu. Ubwo ndavuga hariya ku isoko. Ari isoko abantu bajyamo guhiga bagahiga imibereho. Ndabashimiye cyane muragera ikirenge mu bahungu ba Semugaza bagiye guhigiraho Rwagitima. Arabimubwira ati kandi nitujya guhaguruka nzavuza ingoma muze ndashaka kureba uko abakotanyi n'urukatsa barwana. Hashize igihe barwaniye ku ruhande rumwe batabarana ati ndifuza kureba uko barwana bo hagati ya muhungu. Niko yabivuze Ruyenzi kandi koko niko yabigenje. Munsi wo kugenda yavugije ingoma. Ahangaha rero reka mbayanze mbahe ishusho bazi hariya Rwagitima abazi Nyakayaga. Banze mbahe ishusho njyewe nabonye aho izi ngabo zari ziri. Kuko bavuga ko abakotanyi aribo bari baje gutangira Semugaza bari bari ahantu hitwa Rwatanagahabo. Rwatanagahabo rero hariho n'ubu. N'ubwo izina Rwata ryo ntaryo ariko Gahabo harahari. Ariko naho n'ubundi ni mu murenge wa Gitoki mu kagari ka Nyamirama. Rwatanagahabo niho iri. Ariko ntibivuze ko izi ngabo z'uruza z'abakotanyi ariho zari ziri neza. Kuko iyo ukurikiranye neza uko byagenze urasanga ko bari bigiye hafi hino yahitwa mu bukomane bwa Nyakayaga hafi cyane. Izindi ngabo zari zaturutse ibwami zije gutangira Semugaza zari ahantu hitwa z'abacumita bitwaga abacumita zari Nyabugando. Nyabugando rero uko amateka avuga ko ari mu majyaruguru ya Nyakayaga. Ubu ngubu ntabwo iryo zina rigihari ariko nagerageje gukurikirana nsanga ryari rihari koko. Ubu ngubu hari mu kigo cya Gabiro muri ibyo bice byo twahitwa ku cya 50. Icyo gice cya Gabiro cyose aho ngaho hitwaga Nyabugando. Hakaba hari n'undi mutwe witwaga Abashumba nawo wari uje kumutangira nawo wari hafi ya Gabiro. Niko igitekerezo kivuga. Iyo urebye rero impamvu navuze ko aba bakotanyi bari bari hano mu bukomane bwa Nyakayaga nuko iyo urebye umurongo uvuye Nyabugando ni kigo cya Gabiro ugakomeza urabona ko umurongo ari umwe. Iyo tuvuze ngo bari iriya mu kagari ka Nyamirama ni kure cyane. Ngo ni ukuvuga ngo icyo gihe Rwata na Gahabo byari byegereye cyane ubukomane bwa Nyakayaga. Hanyuma tugeze ku ihaguruka rya Semugaza aragenda po yatangiriwe ko yari afite imitwe ibiri ya urukatsa n'abashahuzi. Abashahuzi nibo baherekeje ingobyi ihetse Semugaza. Bavuga ko bazamutse bagana mu Ndorwa hanyuma urukatsa rubanyura ku ruhande rujya iburengerazuba. Byumvikane ko Semugaza yari aho bita muri finance ubungubu ariko kera hitwaga Nyakayaga. Byumvikane n'ubu hari ikigo cy'ishuri cyitwa Groupe Scolaire Nyakayaga. Niba atari Nyakayaga Secondary School. Abantu bahize mwese ndabashuhuje abantu. Finance rero ndakeka ko izi ngabo za Semugaza ariho zari ziri. Kuko bavuga ko we yazamutse ni ukuvuga ngo arazamuka iriya misozi ajya mu Ndorwa agana za Kabarore. Hanyuma abandi bajya iburengerazuba. Ni ukuvuga ngo uko tubona uyu muhanda uva Rwagitima ujya Kabarore hari ukuntu bererekera muri ya musozi ukasa n'ujya iburengerazuba ukagenda ukagera iriya mu bukomane. Yumvikane ko abangaba Semugaza n'abashahuzi bo ntago babererekeye ngo bajye mu burengerazuba bwaho, ahubwo barakomeje bazamuka iyo misozi. Nubwo wenda ubu ngubu tubona ko ihanamye cyane, kera birashoboka ko hashize nk'imyaka 300 bibaye. Buriya uko imvura igwa isuri ijyana ubutaka bwinshi ugasanga umusozi utari uhanamye cyane ugasanga noneho urahanamye cyane kurushaho. Ni ukuvuga ngo Semugaza bashobora kuba barazamuka ko bazamutse uwo musozi urukatsa rujya gutangira bariya abakotanyi hariya mu bukomane bwa Nyakayaga. Bahingutse rero barasakirana. Amateka avuga ko bapfuye ari benshi ariko urukatsa ruratsinda. Urukatsa rutsinze rurakomeza rugenda iruhande rw'abashahuzi bari baherekeje ingobyi ya Semugaza. Abashahuzi rero baje guhura n'abacumita hafi ya Nyabugando. Bavuga ko ari ku mugezi wa Munyururu. Munyururu uyu mugezi nagerageje gukurikirana nsanga ari umugezi unyura hagati
yuri kabarore hakurya hariyo nyabikiri no hakuno hakaba mudugudu witwa Kabeza ariko hagataho hari akagezi kanyuramo nasanze koko kwari uwo mugezi bavuga impamvu nashimangira ko banyuze uwo musozi bakanyura no kuri uwo mugezi nuko ahanga bavuga ko basakiranye n'abacumita hafi ya Nyabugando byumvikane ko ari mu bice by'umudugudu wa Ngara muri hirya ariho Nyabugando hafi yako kagezi impamvu akakageza ariko nita munyururu nuko mu bitabo by'amatorero ari aho ngaho harimo n'itorero ry'abadivantisti Nyabikiri ntibayifite nka Nyabikiri ahubwo Nyabikiri hari abahita Rwabahebera bishatse kuvuga ngo aho hantu kwitwa Rwabahebera nuko abahebera bahanyuze abahebera aribo bakomoka kuri Semugaza nuko Semugaza yahanyuze n'umuryango we n'abantu be bose n'ingabo ze nkaba numva ariyo mpamvu hitwa Rwabahebera kandi koko uwo mugezi wa munyururu ari nawo bagomba kuba bararwaniyeho bageze hirya hafi za Nyabugando ubu ngubu isigaye ibarizwa mu kigo cya Gabiro cya gisirikare cya Gabiro abashawuzi basakiranye n'abacumita nabo barabatsinda nuko byagenze Semugaza abatsinza atyo ingabo zari nyinshi ariko arazitsinda zose arakomeza yigira iyo mu Ndorwa urumva ko bamuhaye agahenge uko bagiye bamutera ari ibice yo bamuterera hamwe wenda bajyaga kumutsinda ariko bagiye batera ari ibice bagiye bamutegerereje ku muhanda aho mu nzira aho anyura bituma agenda arwana na bake akabatsinda agakomeza akarwana n'abandi akabatsinda gutyo kugeza atsinze burundu arakomeza yigira mu Ndorwa ahantu nyirizina yagiye kubaho ntabwo mpazi ariko ni mu Ndorwa byumvikane mu Ndorwa cyari gice Nyagatare kuzamuka Mpororo na ruriya Rukiga rwa za Kabare nayo yari Ndorwa kera ubwo ariko ubwo hari muri ibyo bice mwibuke ko Ndorwa yari yamaze gushegeshwa cyane na Kigeli Ndabarasa kuko yarwaniyeyo cyane arayigarurira ayigarura ku Rwanda nubwo hari harimo bake bake batarayoboka neza ariko hari aho Rwanda n'ubundi niyo mpamvu agezeyo nta wamuteye nta muntu yayobotse ahubwo yagezeyo arikebera afata imisozi ashaka yose yahagira he ara ariko icyaje guhindura isura y'ibintu u Rwanda rwateye mu Bunyabungo mu Bukavu bagezeyo baratsindwa u Rwanda ruratsindwa cyane abantu benshi barahagwa urigera kuri Semugaza ati i Rwanda batsinzwe Semugaza rero kubera ko yari yararuvuyemo ariko u Rwanda rwo rumurimo agira ikibazo gikomeye cyane arababara cyane niko gutegura intambara aragenda abwira abagaragube bamubona bacura amacumu inkota biki baritegura baranitoza ndabibona ubwo niko mbibona atera Ubunyabungo n'ingabo ze we ubwo nabashavuzi n'urwo rukatsa mbatera Ubunyabungo barabutsinda bahanyaga n'inka nyinshi inka zikize zishishe bazohereza i Rwanda we arikomereza asubira mu buhungiro ibwami babibonye icyo gihe mugabe kazi Nyiratunga yari atagitwara u Rwanda muhungu we Yuhi Gahindo yari yarakuze ari we witwarira igihugu noneho kandi we ntabwo yari akiri kuri ayo mabwire cyane ahubwo yari yaranaperereje asanga koko Semugaza yarenganye se wabo Semugaza aza koherezayo rero umuntu witwa Mabano yari mwene Kimanuka cyanda barasa ajyayo ubwo Semugaza yaramubereye nka se wabo amwohereza Yuhi Gahindiro amwohereza Mabano amwingingira kugaruka i Rwanda bw'amahirwe make amateka ya Semugaza arababaje amugezeho asanga yararwaye igituntu Semugaza rero ati sinagi Rwanda ndwaye igituntu nakwanduza abanyarwanda aguma mu buhungiro atyo cyakora abwira umuhungu we Ruyenzi ati tuguma aha ngaha hanyuma nimara gupfa uko yari abizi ko kizamwica mwebwe muzasubira i Rwanda niko byagenze koko Semugaza amaze gupfa Ruyenzi asubiza umuryango kuri Gakondo atumwigiraho ibintu byinshi nubwo yari mu mahanga yumvise ku Rwanda rutsinzwe yagiye ararurwanirira ararutsindira rwose ansuze cyane abantu bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye muri abanyarwanda Semugaza ababera icyitegererezo mu bintu byinshi hanyuma naha twakumviraho ko iyo wanganye wenda n'ubutegetsi buriho ntibivuze ko ukwiriye kwanga u Rwanda iyo wumvise ko hari imibare runaka yamanutse
mu bukungu cyangwa ikintu runaka ntabwo wishima ntabwo ukwiriye kwishima kuko Rwanda ruba rumanutse ahubwo ukwiriye gukora ibishoboka byose ko kugira ngo Rwanda ruhore ruzamuka nkuko Semugaza yabigenje natwe rero turi mu gihugu tumwigiraho ibintu byinshi amabwire si ibintu byiza kandi nshima ko Yuhigahindu yaje kubimenya ko uyu muntu arengana yagerageza gukora ibishoboka byose arebe ko agaruka mu Rwanda urumva ko nawe yarenze ku byabaye byose akaba yavuga ati ingabo z'u Rwanda zarahaguye nyinshi ariko ntago ibyo byitayeho ahubwo yavuze ati ibyaye byose agaruke mu bindi biganiro tuzagira uyu Ruyenzi yagarutse mu Rwanda ariko yaje guhura n'ibibazo kubera ko hari ibintu hari umutoni w'ingoma Rugaju rwa Mutimbo amateka avuga ko afite ukuntu yamugambaniye nanone Ruyenzi agwa ku rugamba ko byari bimeze ariko n'aya mateka nayo tuzayagarukaho ikindi gihe ariko uyu munsi waruwa Semugaza inshuti za Semugaza abanyarwanda mwese ndabashuhuje tumwigireho ibintu byinshi mbibutse ko ingi ari Inkomane TV mukore subscribe kuri Inkomane TV kugira ngo ikiganiro cyose tushyizeho muhere ko mukibona ko kanya kuko muba mwarakoze subscribe mugira amahoro.